Ihangane rwose, ihangane, usuye mu bihe bibi. Urabizi yuko mu iyi minsi nanjye nameze neza, ubyihanganire kandi. Nawe mbonye abansura. Ubundi reka nkubwire ntizina ry'Imana, kuva na kera tukiri mu cyaro, inzara iwanyu mwari muri n'abatindi, nawe ngo ugiye muri Ubu nanjye koko ubu ibyo bintu wabinkoraho? Ejo n'ubundi niwasuye ufite inkoko ahangaha, ntitwayisangiye? Inkoko y'ibijumba ibaho? Umva rero, niba ugiye kujya usura ku ngufu, ni abashyitsi bo ku ngufu nkeneye. Njye ntabwo nagusuye ku ngufu, kuko ntabwo uri umugore ngo ndagusura None se ku niba ngufu. usanze nta biryo mfite, ukaba ugiye utariye, ibyo wabinzira? None se ko wari wambaye ngo ufite icyo kurya kiriye? Umva, ibyo kurya se, njye hano mfite famille ahangaha, njyewe hano njyewe nkodesha abantu ngo kugira ngo njye abantu mbahe ibyo kurya wowe. Ariko reka nkwibarize ikibazo: niba wambwiye ngo uzi i Kigali, ngo ubayeho neza ushingiye ku Mbayeho neza. Mbayeho neza. Utabaho neza. Ubu wowe ubayeho neza. Njye mbere mbayeho nabi, ndabyemera, ariko wowe Umaze kubyimba. Mbayeho neza wenda, mbayeho neza. Ubayeho neza mashini, ubayeho neza gute? Nta, iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahura. Ahubwo nagira ngo Iyi nzu ndayishyura, nta bugambo bwawe nkeneye. Niba uje usanga, niba uje ukagenda utari, ibyo ntabwo bindeba. Ugiye, ariko shica, reka nkwibaze, uyishyura iki? Uraho nawe, hey hey, ngo ndajya kwa mashini, ngo ndarya, ngo Kajya umunsi ufite imbaho zimeze gutya, ubu uricara gusa. Urayikodesha? Uzi amafaranga nyikodesha wowe? Yaba yahese. Uzi amafaranga gitangaho wowe? Reka nkubwize ukuri. Uba mu nzu yangahe wowe? Inde? Uba mu nzu yangahe wowe? Jembe iwacu. Si 5000? 5000? Si 5000 5 utanga? Rwanda cyangwa Hepfo si 5000 utanga? 5 na Amerika. Baza nyiribyo n'amafaranga nyinshi mubwire. Niba waje ahangaha kuserereza, waje usuye, sinari nguhamagaye, mbonye unguyeho, reka nguherekeze utahe. Ntabwo nagusererezaga, ahubwo Reka nguherekeze utahe, wa mugabo. Uzize ubwiyemezi bwawe. Reka nguherekeze utahe. Ubwiyemezi bwawe ugira ngo Ndetse nkaguherekeza ugataha. Aha ngo abanyacyaro ntabwo tuzi Kigali. Wowe tugende. Reka nigendere. Ubundi ariko shaka no kuzimuka aha hantu, kuko Ushaka umaze uhimuke kuhamenyera cyangwa cyane. uhihorere. Oya, tugende. N'ibi byondo wagira ngo ni iby'induba. Sawa, genda nawe, uza aho ukodesha, ubwo uzambwira aho ukodesha uko hameze. Hasi mani, ninde uri gutuka mu karitasi? Don't run! Murife! Murife, don't run! Hey! Murife, don't run! Don't run! Muvuna muheto usura abantu ku ngufu, ngo nuko ngo umuntu aba yifitiye ibyo kurya ko nk'ubu ntiyambwiye, ntiyaneguje ngo arasuye, kuba nta biryo asanze niko ngiye mbwira. Bagiye guhita mu cyaro, bahita banyuta rwose. Ku Mana yanjye, ko ahantu ngiye guhimuka rwose. Ubu se nyir'ibyondo nawe simeruka kumwishyura, nk'ubu ndabigenza nte? Nk'uyu mukenya ko gusuye anunguye koko, Mana we! Aya, ariko reka njye kureba uno mujama hano hepfo. Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Si wafunga ntibanyibara? Oya, na hano ni abajura bahaba, ni abajura bahaba. Oh shit! Oh shit! Ntega amatwi kugira ngo numve Satani. Reka mbwire Satani, reka mbwire ntuze we. Allah! I want problems always. Jesus! Jesus! Ndaburize kweri ngo ntabwo afite mana, inzara igiye kunyicira mw'uyu mujyi kabisa. Mana yanjye ko Jeho mani, ngo nawe nta kintu yibereyeho rwose, inzara nayo imeze nabi. Uyu mujyi rwose ndikubona ugiye kudusaza, ariko njye ngiye no kwitahira. Hase nta gikapu ufite, nta kenda afite, nzabigenza n'Imana. Mani, ni uko nguko nanjye reka nze ngere mu rugo, nasize nanatanafunze. Ubwo turi buvugane neza ku iseta. Allah. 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 Baba banyibye se bahungu? Ukene, reka nze mpamagare mudugudu. Umva, arimo, namubonye rwose. Ntabwo mva aha ngaha. Mwarigejeje kwaya manywa y'ihangu kwe, niba kwaya manywa. Ndagufashe rwose, wenda nagira n'amahirwe nkajya no mu cyaro, dore ubuzima bwari bumbere nabi. Aro mudugu, fasha umujura, fasha umujura iwanjye, wambabarira ukagera iwanjye rwose mu rugo. Fasha rwose, nari nahembwa udufaranga twose nabisize mu rugo, nari mfite n'agafuka k'akawunga nari nakazanye n'ak'umuceri, kandi ndungurutsemo mbura ikintu na kimwe. Fasha rwose ugere mu rugo vuba vuba. Fasha rwose, tabara, witabara rwose. Ari mu rugo namukingiranye rwose, fasha witabara. Ugize ngo iki? Mbabarira, mbabarira, mbabarira rwose, ugere mu rugo vuba vuba. Sawa sawa. Umva, ndaguma ahangaha paka nusohokamo rwose, nusohoka, nusohoka. Mana yanjye, ntuzi ubundi ubu aya masaha saa 6 noneho n'indi minota aho ubundi uyu mukenya we igiga kwiba aya masaha. Ndabona bahageze, ibintu ni bya Umva, ntabwo uri bucike. Reka mudugudu agere hano Bashini, n'amafaranga yose amezi 2 nari muri. Bashini. Uraho mudugu, uraho neza? Komera Ni cyane. amahoro? Arimo hano mu nzu, umujura wa ruhagwa, ruhagwa ariko hano. Yinjiyemo gute? Yinjiyemo gute? Nari ngiye kure, hari umushyitsi wari usuye ahangaha rero uze mu gitondo. Wafunze se? Reka reka, ntabwo wafunze. Dore agapata yagaciye, dore agakose ubona ubu ngubu yaramaze Akabaye. kukarandura. Aka ngaka kose yaramaze kukarandura, ese ntubibona? Dore agafunze ni aka ngaka. None se kangaka karafunze? Urabona hano nta ntuzi. Umujura arimo, reka avemo hanyuma umuhagarikeho tuvemo. Yewe. Uretse akaguciye. Wakumva ndakwiba. Mudugu, nagucika birakureba, nagucika birakureba, nagucika birakureba, nagucika birakureba, nagucika birakureba. Murimo amezi 2 nakubwiye ko bareba ko ufite imifuka ibiri y'akawunga n'umuceri hano mu nzu. Reka mbanze ninjire. Uyu ni umuceri. Reka mbanze ninjire ndebe ko ibintu byanjye byose birimo. Yewe, naguhamagaye nkubwira ko umujura ari mu nzu yanjye. Ari mu nzu yawe? Reka mbanze ninjire mu nzu ndebe ko ibyo nasize mu nzu. Ese ubundi wowe wagiye hano? Areba iki mudugudu? Nawe izi nzu ni izawe gusa, uyu muntu arakwishyura. Ugize ngo Arakwishyura. Ndi mu kwezi. Iki nicyo ndibuze kwiba, iki nicyo ndibuze, iki nicyo ndibuze. Imifuka nta muceri urimo, nta kawunga karimo. Ikindi, murimo amezi 2 inzu yawe nibwa buri munsi, nguhamagara buri munsi ngo ukore izi nzugi zawe, warananiranye. Wibwa buri munsi. Rero Wibwa Ibi buri nibyo munsi. ndibwira. None se usigaye Ibi nibyo ndibwira. Sigarana uburiri burimo usigaye n'ibiki kuvuga ngo byose. uri umushoferi. None se niba turi abashoferi, ngewe uzi ko ngewe akazi kanjye nza hano ari ukwiryamira gusa. Wowe kugenda, wowe ubundi wajemo gute hano? Igihe Ahubwo baza umujura wawe igihe. Ndishakira bora, mbona inzira arangaye, ngiye no kwikinga, mbona nta kintu kirimo. Wowe iyo nkuhaye inzu warangiza ngashyiraho ibikondo bibiri kugira ngo ujye ushyiraho ibifure. Ngo wasize ngo wasanze ameze hate, ngo wasanze ameze hate? Gumana umujura wawe, gumana umujura wawe. Mvarate mudugudu, mvarate mudugudu. Jewe. Noneho nzakuzanira umukino nyine wo kwikodesha, icyo gitumye nza. Mudugudu rero, kamubwiza Ntabwo ukuri. ugendera. Gumana umujura wawe. Yewe, amezi 2 nkurimo ntabwo nzanakwishyura. Banywaye umufuka w'umuceri, Ase banywa umufuka w'umuceri akawunga. yavuye hano se wamukingiranye muri iyi nzu? Nabwiwe n'iki gihe yagereyemo hano ko Igihe yagereyemo? ngewe ko namaze amasaha 2 hano hepfo ngasanga arimo hano. Si umufuka Ngewe nguhamagaye nkubwira ko umujura, nguhamagaye nkubwira ko umujura ari mu nzu yawe. Ndagufasha. Kugira ngo munyambure amafaranga yanjye. Sigarana inzu yawe. Ntabwo bishoboka. Nudafata umujura wawe ngo akwishyure amezi 2 ngo nari nkurimo, sinakubwiye yuko amezi 2 yose iyo kipe ari mwe yakwishyura? Ari ibiki? Arayishyura se? Banywaye N'amahaye. umuceri, banywaye umuceri, banywaye akawunga nari ifite. Ubwo sigarana ibyondo byawe ugende. Ugumane umujura wawe, ugumane umujura wawe, umujyane kuri Yabaye polisi amafaranga akwishyura y'ukwezi amafaranga. kumwe, Njye urangije ndigendeye. uragiye. Njye ndigendeye. Reka mubwire. Inzu yawe nayisigaranye. Banza Njyewe. unyumve, banza unyumve. Twebwe ntabwo turi ba bantu bagishakisha. Sigarana inzu yawe nyine. Singa inzu yawe hariyo nimukanye se njye Nta ndagiye. gikoresho cyawe kirimo. Gumana n'uburiri burimo, gumana uburiri burimo, harimo matera, harimo amasafuriya, iki, gumana. Cyangwa wajya wiba ugatsinda. Gumana, njyewe ndigendeye, usigarane umujura wawe. Nawe genda. Sigarane umujura wawe. Reka nkuzanire umuntu uyikodesha cyangwa uyinyihera, inyere rwose.